Hari ukuntu ukenera umuriro vuba vuba byihuse, wigereye nko mu rugendo, kandi ukabona charger yawe iri butinde gushyiramo umuriro muri telefone yawe. Egera hano hafi nkwereke uburyo ushobora gushitura batiri. Ariko mbere ya byose, manza ujye ku ishakiro rya YouTube, ubundi wandikemo Isomo Tech. Numara kubona Isomo Tech, uhite ukora aho handitse subscribe, urakuba ukoze cyane. Ngiye kukwereka uburyo ushobora kwizirikira batiri ukoresheje aka kagozi, kano gace ka charger. Ndabizi ko utakabura mu rugo. Batiri yawe mu minota 5 iba yuzuyemo umuriro 100%, wifitiye nk'urugendo, kandi uwo muriro uba wuzuyemo ntaho uba utandukaniye no gucaginga. Bawe mwigishe gushitura batiri mu buryo bwiza kandi bugendera ku mategeko, mu gihe wishakira nk'umuriro rwose, ukaba washitura batiri yawe iminota 10 ukahita uyikuraho, iba yuzuye. Noneho tugiye twebwe gukoresha iyi appareil dupima batiri yacu, tureba ko irimo umuriro. Mbere na mbere urabanza ugasobanukirwa: ese ubundi kuri batiri umukara ni uwuhe, umutuku ni uwuhe? Ibi ni byo bikunda gucanga abantu, ukamenya ngo plus ni iyihe, minus ni iyihe. Rero bantu mushitura batiri, hari igihe ukuntu ujya kuzirika batiri ukahita ubibusanya, rero ukahita ubibusanya, ugasanga batiri yawe urayibusanyije, ntabwo igiyemo umuriro, ahubwo urimo uratuma ikora circuit. Noneho rero umutuku kuri batiri urangwa n'akamenyetso ko guteranya kano. Umutuku dore n'uyu. Noneho umukara aba ari ugukuramo, urangwa n'akamenyetso ko gukuramo nyine. Noneho reka dupime batiri yacu, urebere hano kuri appareil. Urabona ubundi batiri iyo yuzuye umuriro iba ifite 5. Noneho twereka dupime kugira ngo turebe batiri yacu niba irimo umuriro. Urabona batiri yacu irimo 2. Iyi batiri nta muriro urimo wakwatsa telefone. Iyo irimo 3 byibuze nibwo ipfa kwatsa telefone. Noneho urabona tugiye gushitura, nkwereka uburyo ushobora kwishitura batiri yawe ikaba yuzuye mu minota 5. Urabona hano dufite urusinga rw'umutuku n'umukara. Urabona hano tukagira akamenyetso ko guteranya n'ako gukuramo kuri batiri yacu. Iteka ryose akamenyetso ko guteranya kagendana n'urusinga rw'umutuku. Iki ni ikintu ugomba kumenya, ugashyira mu mutwe ko iteka ryose akamenyetso ko guteranya kagendana n'urusinga rw'umutuku, noneho akamenyetso ko gukuramo kakagendana n'urusinga rw'umukara. Nta kindi, uzahita ufata rwa rusinga rwawe rw'umutuku, nurangiza urushyire ku kamenyetso ko guteranya. Hano turi kureba uburyo batiri yacu mu minota 10 iraba yuzuye, tukahita tuyikuraho, ubundi tukikorera urugendo nk'ibisanzwe. Noneho tugiye kuzirika neza twitonze kugira ngo turebe ko batiri yacu irajyamo umuriro. Umutuku ujya ahanditse guteranya. Abantu mushitura ntimukabusanye, kuko batiri ishobora kuguturikanaho byita imikino. Niba ari ugushitura batiri, menya yuko urusinga warusizeho neza, nta kubusanya. Noneho urabona, reka tuhite tuzirika. Urabona umutuku tuwushyize ahambere. Mu gihe uzi ko uri gushitura, ujye ureba witegereza neza ko urusinga rwawe ruriho neza, utazabibusanya batiri ikaguturikana, kandi utazayitinzaho. Bino ni ukuyishitura iminota 10. Kuri izi batiri za Airtel Imagine zishiturwa iminota 10 ntarengwa. Nuyishitura iminota 10 rwose uzaba ukeneye ko ikubasitingana cyangwa igabanya igihe cyo kuramba umuriro. Smooth as a silky pillowcase, slithering my innocent oasis. You bring the pain, I deliver patience. I see the lion and try to tame him. I know the werewolf behind the sheep, familiar the scent of deceit behind your pretty teeth. Say you need space to breathe, but what does that really mean? I don't believe when you said to me, you really need space to breathe. What you really got up your sleeve, huh? I don't believe when you said to me, you really need space to breathe. I know something's up your silky little sleeve. Your silky little sleeve. Something's up your Noneho urabona batiri yacu twarangije kuyizirika. Uku niko bazirika batiri ushaka nko kwishitura, ushaka umuriro wihuse. Wigiriye nko mu rugendo, ni uku bazirika batiri. Wirinda kubibusanya, kuko ushobora kubibusanya batiri yawe ikaguturikana cyangwa ukayitwika. Ariko ujye umenya yuko umutuku ujya aho guteranya, umukara ukajya aho gukuramo. Ni uku uzirika batiri yawe ukayishitura, iminota 10 iba yuzuye, ubundi warangiza ugashyira muri telefone yawe ukikorera urugendo.